Ubwenge bwa Bakame. Umunsi umwe Bakame yasanze umugabo w'umunyabwenge mu ishyamba, iramubwira iti: ubwenge bwawe butuma utegeka iri shyamba n'ibirituye, none reka ngire icyo nkwisabira. Uwo mugabo abaza Bakame ati: urifuza iki? Nayo iti: ndagusaba ko unyongerera ubwenge kugira ngo mburushe izindi nyamaswa zose. Umugabo amaze gutekereza arayisubiza ati: enda iki giseke uzanyuzurizemo inyoni, iki cyasi uzanyuzurizemo amata y'imbogo, uzanzanire n'inzoka ireshya n'iyi nkoni, nubibona uzaze nkongerera ubwenge. Bakame batura ibyo bintu uwo mugabo yari yayihaye, ijya ku mugezi aho inyamaswa zose zikoranira zishotse. Amashoka ageze, inyoni ziza ziririmba umusubirizo, maze Bakame isohoka aho yari iri yikinze, irivugisha iti: ashwida, ntibishoboka kuzura aha, warambeshye. Inyoni zibyumvise ziti: Bakame uravuga uduki? Bakame iti: hari uwambeshye ngo mushobora kujya muri iki giseke mukacyuzura, ariko njye ndabona bidashoboka. Inyoni ziti: genda Bakame, uri umunyamashyengo, reka tukwereke. Iya mbere irinjira, iya kabiri yicokamo, iya gatatu itaho, bityo kugeza igihe igiseke cyuzuriye. Nuko Bakame ikubitiraho umutemeri, irarumya, ihisha igiseke iruhande rw'umugezi irinumira. Muri ako kanya imbogo nayo irashoka. Bakame yibonye iti: yewe Gabaka, mbega ngo abantu barakubeshya, ibi bishoboka bite? Nabyemera nte? Imbogo irayisubiza iti: uravuga uduki Baka? Bakame iti: ndeka, ntibishoboka. Imbogo iti: ese ni ibiki? Bakame iti: nateze n'umuntu anyemeza ko ushobora kuzuza iki cyasi amata da, ariko njye mbona bidashoboka. Imbogo iti: ishyengo ryawe ndarizi. Bakame izunguza umutwe iti: ntibishoboka rwose. Imbogo iti: reka nkwereke. Nuko igira itya, ihagarara hejuru y'icyasi, yivuganyirizamo, mu kanya kiba kiruzuye. Bakame iti: urantsinze koko. Iherako iterura icyasi, igishyira iruhande rwa cya giseke cyuzuye inyoni. Bidatinze inzoka iba irashotse. Bakame yibonye itangira kwiteresha intambwe kuri ya nkoni, imwe, ebyiri, eshatu. Iti: ndiruhiriza ubusa, ntibishoboka. Inzoka irahagarara, ibaza Bakame iti: bite Baka? Nayo iti: reka numiwe, umuntu yambwiye ngo ushobora kureshya n'iyi nkoni, kandi isanzwe nkuziho ubugufi. Inzoka ikubita agatwenge iti: ibyo nabyo? Iherako yirambura iruhande rwa ya nkoni. Bakame ntiyazuyaza, ihita yihambiraho, nuko ifata ibyo yatumwe byose irikorera kwa wa muntu. Abibonye arumirwa, amaze kwiyumvira abwira Bakame ati: nkongera ubundi ubwenge, kubwo ufite naba ndi igicucu, gumana ubwo ufite burahagije. Nuko Bakame ibonye ko hariho izindi nyaryenge ziyirusha, yikubura ishengurwa n'ishavu ry'uko yagokeye ubusa. Sinjye wahera, hahera umugani.